muri 1992 bazanye icyo bumvaga cyitwa kugabana ubutegetsi. Kugabana ubutegetsi uko babyumvise bo byara kugabana imyanya y'abaministri muri guverinoma. Ugasanga rero byaratangiye emerende y'igiti nitwe dufite ubutegetsi turagumanwa kimwe cy'akabiri cy'iyo myanya andi mashaka nayo atwara igisigaye barayagabana ndetse bamwe bashyizeho n'amashaka kugira ngo bajye muri iryo gabana batoragure mu mishyikirano twaberetse ku butegetsi atari imyanya y'abaministri gusa icyo cyaje kuzana n'ikibazo gikomeye kuko twaberaga ku butegetsi bw'igihugu kuyobora igihugu atari kuba ministri kuyobora igihugu ntabwo ari ukuvuga ngo parti yanjye ifite ministeri ariko ahubwo ni ugufata icyemezo cyo gufatanya n'abandi banyarwanda kugira ngo ibibazo byabo bikemuke mu buryo bwinshi guhera ku bantu basanzwe ku bacuruzi ku bantu b'imiryango yigenga ku bayobozi batoya ari abakonseri ari abagumestri guhera mbese ku munyarwanda wese akumva afite uruhare muri ubwo butegetsi no kuyobora igihugu ibyo basanze ari igitekerezo kitumvikana twe rero mu byo twahaniraga no kugira ngo bumve ko bakwiye gufungura abanyarwanda bose ijambo n'ibikorwa byatuma bagira uruhare mu kuyobora igihugu byatumye rero nko mu ku rwego rwa perezida wa Repubulika tugerageza kugira ngo ubushobozi yari afite bwose yikubiyeho bugabanuke abusaranganye n'izindi nzego pararo mayikore abaminisitiri bagira icyo bavuze abacamanza bagira ibyo bakora bisanzuye mbese byo kuba ingufu za perezida wenyine icyo cyatwariye umwanya ndetse mu byarakaje Habyarimana n'icyo nicyo kirimo turushaka nuko na guverinoma n'abaminisitiri nubwo yagira ikivuga igomba kugira abayicunga ubwo nuko kugabana ubutegetsi abacamanza bakigenga ariko nabo ntibigire ruharwa bakagira nabo bacunga uko bakora bityo mu nzego zose ibyo ndabona ikindi cyabayateye impungenge nibyo kugira ngo abashinzwe umutekano w'igihugu ari ingabo ari abariya ba muri za serivisi zindi za maneko n'ibindi byose baba abantu bakorera igihugu badakorera umuntu bagira amategeko bagenga abanya bagire ndetse nabo kumva ko bo bakorera igihugu bakagengwa n'itegeko shingiro nk'abandi banyarwanda batagombye gukorera umuntu twasanze ministeri bamaze kuzigabana ugasanga nka ministeri z'ubukungu zari zifitwe na PSD izindi ziri hagati z'ubutegetsi zifitwe na MDR hanyuma izindi zarasigaranywe na MRND cyane cyane by'amashuri by'igenamigambi izi ngabo izi mitegekere y'igihugu n'ibindi nk'ibyo ngibyo twebwe wumvaga icyangombwa atari ukugira ministeri n'iyi ari ukuba duhari muri guverinoma kugira ngo ibitekerezo byacu nabyo byumvikane izo badusigiye rero nizo twafashe uretse ko twavuze ko twagerageje kuvuga yuko MRND itagumana ministeri zishinzwe ubusugire bw'igihugu yonyine igomba kwifatanya n'abandi bafite ibitekerezo tugasanga nk'ikibazo cyo kurinda umutekano w'igihugu tubifite ibitekerezo tubifitemo ubumenyi twagomba kwifatanya nabo tubahitishamo niba bashobora bashaka ministeri y'ingabo cyangwa iyo y'ubutegetsi bw'igihugu bahitemo imwe iyindi bayeduye kuko zirunganirana mu byerekeye gucunga umutekano w'abaturage ngira ngo iyo niyo yonyine twakomeyeho kubera nyine impamvu z'uko tutari kubiharira MRND yonyine kandi natwe tubifitemo ibitekerezo bihamye twaramaze no kwerekana ko tubifitemo ubumenyi ariko izindi zose twafashe izijyanye n'imibereho y'abaturage twafashe baduhaye minisiteri y'urubyiruko dufata minisiteri y'ubuzima n'izindi nk'izo bo batumva zifite icyo zivuze ariko kuri twebwe ari minisiteri zijyanye n'imibereho y'abaturage no kubana nabo no kubashakira icyatuma bamera neza kuruta uko byari bimeze amasezerano ya Arusha yari nta makemwa
yari umusingi u Rwanda rwari kubakirwaho nk'urube rwahirikwa n'ubusa. Ariko se abayashyizeho umukono bose niko bayemeraga. Kuki byabaye ngombwa ko habaho indorerezi zingana kuriya? Minuware se yo yazanywe n'iki? Kuki abantu ba FPR bari kwinjira mu nzego z'inzibacyuho yaguye barinze guherekezwa n'ingabo zigera kuri 600 zose? Igitero cya gasyata cyagabwe ku bayobozi ba FPR baje I Kigali cyari kigamije iki? Tujya mu masezerano ya Arusha twabonaga ko ari uburyo koko bwatuma ibibazo twabona mu Rwanda rufite cyane na byinshi cyane nkuko twabigize mu masezerano ko bishobora gukemuka. Twumvikanye n'abayoboraga igihugu icyo gihe bakaba batanga umwanya ku Banyarwanda kugira ngo bisanzure bakemure ibibazo byabo. Twabitangiye rero twizeye ko ari ikintu cyashobora kutugeza ku mahoro kikanatugeza noneho no kubyo twifuzaga byahinduka mu gihugu, ari imitegekere y'igihugu, ari kuvanaho ubukandamizi bwa bumwe bwari buhari, mbese no kugarura Abanyarwanda umwidagaduro wabo. Ariko mu gihe twagiye kurangiza amasezerano cyane cyane kuva muri 2023 twabonaga yuko MRND na Perezida Habyarimana bagendaga basa naho badohoka kuri ayo masezerano, bakadohoka ku bitekerezo birimo, ndetse batangira no gutegura n'imigambi bigaragara yo kuzayanga no kugira Abanyarwanda nabi. Navuga kuri igihe twagiye kurangiza twari twaramaze no kubwira isi, twarabivuze kenshi yuko tubona ko abo tuvugana nabo, abo dusezerana nabo, bo nta mutima babifitiye. Ntabwo nakubwira yuko nanjye numvaga icyo gihe icyizere yuko bazabyemera cyari guturuka ahandi uretse mu byo twasezeranye, uretse no mu mutima nama wabo, kuko nabonaga barahindutse. Ibyari bikuye muri ayo masezerano twarabyemeraga, ngira ngo n'ikimenyimenyi twakomeje kuyakurikiza naho bayangiye bakica abantu bakarwana, kuko ibyo twashaka ko byahinduka mu Rwanda n'uburyo byagenda byari bikuye muri ayo masezerano, byari bikuyemo twarabyemeraga. Ariko kuba twarasinye twibwira yuko Habyarimana n'Imirinde bazayakurikiza, ibyo byabaye nk'uko bivuze nko gutanga umugabo, byabaye nko kugira ngo dushyireho tuyashyireho nanayanga nagira n'ukundi bizagenda abandi Banyarwanda bazashingireho kugira ngo babone uko bazana impinduka mu gihugu cyabo. Ariko mu kwezi kwa munani 2023 dusinye amasezerano, ndibuka hari tariki enye, twe dufite ibimenyetso bihagije yuko Habyarimana azashyira mu bikorwa. Ariko nk'uko navuze kuyemera ibirimo twarabyemeraga, ariko kuba bizakunda nk'uko twabigennye tukuza mu gihugu abari hanze n'abandi, tukagira umwanya wo kugira ngo dutegure igihugu kugihindura n'amatora n'iki, byo twabonaga ko bitagishobotse. Ariko twakomeje kugerageza dutanga abagabo ku Banyarwanda bose bayakurikiye, tugatanga abagabo no ku banyamahanga bari badushyigikiye muri ibyo ngibyo. Ariko twe ku mutima twumvaga twebwe bizagora kugira ngo tuyakurikize nk'uko twabigiriye amasezerano.